Za urufunguzo rwa contact bagezemo ko rero noneho urabanza ukate rimwe ugeze kuri axe. Aha, okay, yageze kuri axe. Icyo gihe media ziraka, hari n'isaha yo mu modoka ihita yaka, radiyo ituninze neza. Icyo gihe uhita uyumva. Bikira Mariya ababazwa Urumva ko bitavugwa. Iradiyo ibirimo, wumvise? Okay. Izi ni media ducanye. Noneho turagaruka hano tugeze kuri on batindi gezayo, rekera. Noneho urabona hano muri tableau, hariya muri tableau y'iyi modoka, urabona amatara ari kugenda yaka. Urabona ko ari agatara kagaragara hariya ni aka batiri. Kariya ko hirya ni ibipimo, ni ibindi bipimo nyine tuzagenda tubikurikiza, bigendanye n'amavuta, engine, amavuta y'imodoka muri tableau. Aho rero imodoka yacu tuba twatangiye kuyicagingamo umuriro ku buryo ewana ubu harabura gatoya kugira ngo duhaguruke. Noneho rero reka tubanze tugabanye iyi media yacu, kuko ntabwo twakwigisha media irimo cyane. Turafata akariro gakeya, nta kibazo, ariko ugomba kuba ufite volant yawe uyifashe ugeze kuri start. Wumvise ko imodoka yacu igize irahinze, iratse. Aha rero ni ukuvuga ngo rero ubu imodoka yacu yatangiye kuba démarré. Rero iyo ugiye kugenda urabanza ukareba ahangaha, urabona ikirahure cy'imodoka, ubugari bwacu bw'imodoka ngo buriya urabubona. Ukareba imbere, ntureba hano hafi, ahubwo ureba hehe? Hariya imbere, sibyo? Warangiza rero, iyo tugiye guhaguruka urabanza ugashyiramo ya vitesse ya mbere. Shyiramo vitesse ya mbere ko twayibonye kutashi. Ehe, yego, ubwo vitesse ya mbere irimo, tugakuramo ya feri yamu twabonye. Yamu. Urazamura, ubanze woroke ku kantu nikora, umanure. Okay, ubwo imodoka yacu twamaze kuyitunganya mu buryo bwo kugira ngo ko tugenda. Rero urabanza ukazamura kwa kundi nakwigishije bazamura embrayage, ijwi ry'imodoka ufite ribanza rihinduke. Ijwi ufite feri, gumana feri. Wumvise ko ryahindutse? Ongera uzamure gatoya wumve ko byatitiye no mu maboko, bititire mu maboko tubibone. Titiza mu maboko, turebe amaboko yatitira. Aho iyo rero tugiye guhagurutsa imodoka, turabona tukareba ese duhagaze ahantu hamanuka cyangwa duhagaze ahantu hatambitse cyangwa duhagaze ahantu hazamuka. Hari uburyo bwo guhagurukira ahantu hazamuka n'uburyo bwo guhagurukira ahantu hamanuka. Icyo gihe wowe rero urekura feri, rekura feri. Iyo yagezeho urekura feri yose ukayivaho. Urumva ko imodoka yatangiye kujya gute? Gusa nkaho igenda. Urabona ko twatangiye. Nikuze yose. Oya, embrayage yo uyihoreye gatoya, yo ugenda uyizamura gake gakeya. Noneho ukareba aho ugenda, nturebe hano hafi, ureba imbere, ntureba hafi. Ngubu rero uburyo bwiza bwo gutangira gutwara imodoka kandi ukumva ko bigize bite, bikoroheye. Iyo tugiye guhagarara rero ukanagira ya embrayage hasi, ugahita ufata na fe. Ubwo rero twahagaze. Ubonye bya bintu ukuntu byoroshye? Sawa rero, urakoze.